Leya ngo atangiye kwizera bidasubirwaho ko Chris ari uwe. Ni urunana. Utambwira ko ugiye mu kazi, Leya? None ntagiye mu kazi najya he se, Sori? Wambaye utyo se, ubanza uri buserukire ikigo mu nama ku karere. Burya iyo ndi bujye kureba chéri mba numva biruta kujya mu nama kuri minisiteri. Ese ahubwo amakuru ya Chris ko ntamuherutse? Urabona nyine iyi mpeshyi hari iki kumarira, cyangwa akomeje ya mikino ye nyine yo gucangacanga nk'ucanga amakarita? Sori, nkurikije ukuntu amaze iminsi anyitaho, nshaka nakwemeza ko nta muntu tumuhanganiye. Ah, ntawe mumuhanganiye kandi ubona rumara inka aryamiye amajanja. Ayaryamire cyangwa yicarire, ariko Chris si we pe, nanabirahirira rwose. Rahira se. Ejo bundi ndi mu rugo, Chris naramuhamagaye ndamubwira nti narwaye, umugabo ahita ata umutwe, atangira kungira inama z'uko nivuza, ambwira ibyo nisuzumisha byose, mbese aba nk'aho abuze amahoro pe. Yego ko rero nibyo. Ubwo umunsi wabaye umugore we azajya yemera ko n'agacurane kagukoraho koko. Ahubwo mube mumbwira uko umugore ushaka kwitetesha yitwara, mbyimenyereze we. Wow. Mbyimenyereze hakiri kare, kuko umunsi nasamye inda ya Chris, Nyarurembo yose izabyumva. Ko nawe nkwizeye utoroshyera? Sori, ni uko nabikubwira ukagira ngo ni ugukabya, ariko icyo gihe Chris yataye umutwe, ambwira ukuntu ntagomba kwivuza magendu, ambwira ukuntu ngomba kunywa imiti yose nkayimara ngo kugira ngo indwara ikire burundu. Ndavuga nti yo, iyo hagira umuntu ntwara uyu mugabo nari kuzapfana agahinda pe. Ikibazo rero ni uko ashyuha nka gutyo ukabona ni umugabo muri kumwe, ariko wareba icyo akora ngo bigire aho biva n'aho bigera, reka da, ukakibura. Twahanye gahunda y'uko uyu munsi njya kumureba, buriya nimpagera ndamukuramo andi makuru arambuye. Oya rwose, ugomba kureka kumujenjekera, ukamubwira uti niba unkunda nshyira mu rugo, dore iyi mikino rwose ya je t'aime, je t'aime, I love you tuyimazemo igihe. Kubera ko ubu nari maze iminsi ntahari, byanze bikunze nawe arankumbuye. Buriya ndaza kumusaba iyi weekend nzamusure tuyimarane twinezeza. Hari igihe nanahava nasamye agahita ajya ku gitutu cyo kuntwara inda itaragaragara. Good. Gusa birasaba kubanza kumenya niba nawe uri mu gihe cyiza cyo guhita usama. Ntaho ubutaha.